Kukubaza nyine ibihe byagushimishije ufana Rayon. Ibintu byanshimishije naho twatsinze ikipe ya gisirikare yitwa Panteri, ariko bikarangira turi inkoni z'imifatangwe umukino wa mbere izatsindwa ibitego 3. Ku mukino wa kabiri ibitego 5. Umukino wa mbere izatsindwa 3. Yego. Returu itsindwa 5. Twebwe abareyo inzaza z'abareyo tuzagira amatsinda. N'ubushize mwagarukiye mu matsinda. Yego. Ubona ari iki kintu APR zira rero? Uzakimbariza abayobozi ba APR. Yewe Ferwafa. Setu birarangiye. Ari cyo mbaza? Ukunda ikipe ya Rayon Sport ni equipe ubona gute? Uyibona mu ishusho rimeze gute umwaka utaha? Ni equipe iri kwirukana abakinnyi? Mbona ari ikipe izatwara igikombe, ikagera no kure muri Confederation, ariko simbona abantu b'inzaza bayirimo babeshya bagomba kuvamo. Ntago ari abanyamupira. Ab'inzaza muvuga bavamo nabaye? Komite yose. Komite yose? Yego. Guhera kuri perezida. Tadiyo nta mujyo mupira. Yicuza amakaro. Gacinya cyakoza wenda we yagumamo gake, hari impamvu yagumamo. Prosper nawe yagumamo. Nanjye naba ndimo. Nawe waburi. Ubu aka kanya kamananga ni umuntu ubayeho gute? Mbayeho mu buzima bubi. Bwana munyamakuru, mbaho muri apartment. Ya apartment ya getu urazamo amaguru akagaragarira hanze. Ndarana n'imisire banyandarana na Marijose. Mu bijyanye no kurya? Kurya ubu maze icyumweru naryago mu mwanya urangura ibyo kurya. Ngamana maze icyumweru utarya kandi ufite akaji uri kunywa? Nta kaji ndi kunywa, ndi kunywa Primus. Uri kunywa Knowless? Depression. Ubu ndi umusazi cyandi mayibobo cyandi ingegera. Ndashaka kuba ari byo usobanurira abantu. Abanyarwanda rero abatuye muri Afurika, abatuye muri Amerika, sindi umusazi, sindi umusizi. Sindi umusizi, sindi umusazi. Ndi umunyamujyi mutawuneri, igihugu kigiye abatawuneri 20, dusigaye turi abatorere bare, turi ba mafia, nta muntu ujya utumenyera. Abo banyamujyi bane basigaye uri wa mbere, wa batatu nabaye? Hari Apollo, hari njyewe, hari Mishayi, undi navuze ndamuvumbye. Ndashimira umunyamakuru twubaha Taifa w'umwezugoro. Nta kintu yakumarira. Gutwara shampiyona APR ikiri hari? Biragoye. Uko waje shitani w'umupira w'amaguru witwa Etovis Mupenzi. Tumwita shitani gute? Ni impamvu mwita shitani, ntago ari shitani runaka, ni umunyamupira. Imana yo mu ijumbi ikubwira iyanga kuri Giriti Hotel. Yego mu Kiyovu. Nubona irenze umurongo wa mbere. Nziyabura. Oya Kamana, have wivuga ibintu biremereye. Wivuga ibintu biremereye Kamana. Uravuze ngo APR niramuka irenze amatsinda uziyahura. Nta matsinda. Nirenga umukino wa mbere, ari na retour. Nziyahura. Zanga kona tuzavuranga, ariko ngewe ndi umure w'indani. Wabibonye ko ari umureyo Rayon Sport harimo n'akavi ka Nike gasobanuye iki? Ngasobanuye yuko bagiye kunshyira ku cyangwe aba Nike, nkareba ko bamfasha, kubera ko ubu tuvugana monye kubona ko abanyafurika babeshya. Yego. Ubona ari iki Rayon Sport izongeramo mu mwaka utaha kugira ngo byibuze izagire igikombe na kimwe yatwara? Tuguza abakinyi. Ubu tuvugana nkubwira tumaze kwinjiza abakinyi 18. Turimo umuyobozi wacu umuzungu Munyatunisia, umuzamu nako umutoza avuye muri ya Mukura. Tuzanye abakinyi 6, ubwo nawe wa 7. Tuguze aba Burkina Faso bageze kuri 5, ubwo ni 11. Tuguze abanyasuwede, tuguze abanyamari. Ubu tuvugana dufite abakinyi 22. Abakinyi bose bakinaga muri Rayon Sport nta n'umwe uzasubiramo, ahubwo kugira ngo tuzashyiramo abana bo muri academy. Abana bo mu academy? Yego. None se ko bivugwa yuko ngo Rayon Sport kubera gutinda guhemba abakinyi bamwe bakinaga nta courage mukakina. Wa mugabo we, turi mideni. Dufite ideni ry'amezi 2 ni miliyoni 220. Kazungu azatanga cyangwa Tadiyo yatange cyangwa n'abandi bayatange, ariko dufite ideni ry'abakinnyi. Wese uzatanga iki? Nzatanga ibitekerezo. Ntabwo watanga amafaranga n'ibitekerezo gusa. Ngeze ndayafite. Wa mugabo yo bariye urajya ngo nshiremo n'ayandi. Ese byagenze bite kugira ngo amafaranga yawe bayarye? Yamazwe n'abagore na Rayon Sport. Niyo mpamvu. Windakaza izi mikoro ntazikubita hasi. Wowe irasa ku ngingo. Abantu bati APR nubwo itwaye ibikombe ibitwaye buhugu. Oya. Nta hantu izarenga. Oya nta bihugu. Wa munyamakuru we munyamuvuga muzazubiramo. APR ntitwibye idutwaye igikombe kubera ubuzazame bwacu, kubera abasaza batumvikanye ngo eto office yateguye iki. Uriya mwana n'umunyamupira anywa fanta ya coca. None se wowe nimba wamubonye kuri hoteli wowe kuki utahagiye utunze miliyari 20? Ngo hoteli ngo yari irinzwe. Iringwa gute ujyana perezida w'igihugu hanze? None se hoteli yarinzwe gute ku buryo utahagera? Muvunyi kuki utagera kuri hoteli? Ariko nta nubwo eto office yateguye, afite imyaka 29, afite umwana w'imyaka 6, ni inshuti yanjye. Ni wamuhaye itike yo kujya i Burayi akinira Esperance. Umunyamakuru we ko amahoteli Bugesera nyafite, ko nabaye Cadillac, nabaye kuri Pipo, nabaye ko ndi umupfumu umuraguza umutwe. Iyo unumenya amata nari kubura umuntu ncaho kugira ngo umutwe utegure. Haba abantu banyita umuzinzi w'inzazame, ariko baribeshye. Yego, baribeshye. Ariko ubwenge burimo. Kintu mutabunera umunyamuke. Yego. Ubona APR izagarukira hehe mu gihe izaba igiye gusohokera? Wa munyamakuru nicyo kibazo tujya duhura nacyo. General Mubaraka nyumve, Kabareba nyumve, APR ntabwo ishobora kurenga umutaru. Ariko ndibaza ni cyo kibazo kibaho. Ku mukino wa mbere izatsindwa ibitego 3. Ku mukino wa kabiri ibitego 5. Umukino wa mbere yego izatsindwa 3. Yego. Returu itsindwa 5. Twebwe abareyo inzazame z'abareyo tuzagira amatsinda. N'ubushize mwagarukiye mu matsinda. Yego. Ubona ari iki kintu APR zirareba? Uzakimbariza abayobozi ba APR. Ubona se ari ihe ntwaro muzitwaza abareyo kugira ngo mugere mu matsinda? Intwaro yacu dufite ni ukuri. APR urabona ishura amafaranga menshi, yashuye miliyari 2 igura abakinyi. Twebwe tuba turi inzazame zaho ngaho nta mafaranga tugira. Ariko APR Imana yo mu ijumbi ikubwira iyanga kuri Giriti Hotel. Yego mu Kiyovu. Nubona irenze umurongo wa mbere. Nziyabura. Oya Kamana have wivuga ibintu biremereye. Wivuga ibintu biremereye Kamana. Uravuze ngo APR niramuka irenze amatsinda uziyahura. Nta matsinda. Nirenga umukino wa mbere arena retour. Nziyahura. APR niramuka itsinze umukino wa mbere. Sinzongera kuvugira ku ma YouTube. Oya, waravuze ngo uziyahura se. No kwiyahura biroroshye ari kwa Mutangana. Ariya naho mugira bahita ngukera mugira City Tower. Kwa Makuza. Nzabikora. Oya Kamana. Wivuga ibyo bintu abanyarwanda baracyagukeneye, uracyafite ibitekerezo kandi abantu bakeneye ibitekerezo byawe rero byo kuyahora bireka. Wenda uvuge ngo sinakongera kuvugira kuri YouTube, ariko ibyo kuyahora bireka kuko APR ushobora kugutungura. Kandi kukubaza ngo ni ikibazo bafite n'ikihe, ni abadayimoni n'ibifukunyuri. None se baragura abakinyi ba miliyari 2 bawo watara abandi. None se kuki batarenga umutaru bitegwa niki? Sobanura aho hantu. Kandi baba batwaye amashampiyona yo mu Rwanda. Kandi wa munyamakuru umenya urwaye abadayimoni wasobanuriye. Ariko uyu mwaka bashobora kuharenga kuko urumva bafite watara, bafite bande. Abantu batwaye shampiyona bakagira bate bagatwara ibikombe 3 muri saison. Ubwo urumva uyu mwaka bwo bashobora kuba bari defense, bashobora kuharenga. Ubwo reka tubitegereze. Niki wakwisabira Rayon Sport dusoza Kamana? Icyo nasaba Rayon Sport, nababwira abafana ba Rayon Sport bitonde, bace bugufiya. Rayon Sport ni y'abanyarwanda nta muntu wayigura. Sadate yavuze ngo azaduha miliyari 5, ariko Sadate nta kazagira no mwezikoro. Ni ukuvuga ngo ntago yagura Rayon Sport biriya kanisa yewe amwogera ngo yagura Rayon Sport yayigura iki se afite icyo akora iki? Ni ukuvuga ngo rero ibyo nakwizeza abanyarwanda n'aba Rayon Sport, uyu mwaka uzaza dushobora kuzakora igikorwa abantu batari biteze. So tuzatwara igikombe cya shampiyona, dutware Na Confederation tushobora tuzakora tukagera ku nyuma, ariko Sadate we ntabwo mubona muri Rayon Sport. Sadate ni umunyamatiku, iyo Rayon Sport yatsinzwe aba ayishimira, kubera ko yishimira ko Rayon Sport yatsinzwe. Reba se nk'umuntu wayoboye Rayon Sport, umunyamakuru, akajya muri Mozambique Capo Delgado, yangiza akavuga ngo Rayon Sport ngo irimo imitwe ngo y'intera hamwe n'iki byose ngo n'abawe, kumbi burya ntabwo ayikunda. Ni ukuvuga ngo ni amatara abana baducaniye tubuze nari mari, twabuze amatara, abana baducanira amatara, uri kunyumva? Yego. Abana baducanira amatara y'amamodoka. Sadata ahita avuga ngo Rayon Sport ngo irimo imitwe y'interahamwe, ngo n'abagambanye ngo bashaka kubana igihugu, ari uyoboye Rayon Sport. Kandi amatiku ya Sadate ntabwo ari ubu ngubu. Sadate yibye inka zagira inka, Kagame amufunge, amateka yose ndayafite. Yego. Ese Kamana watangiye gufana Rayon Sport ryari? Kuva muri 83. Kuva muri 83 kugeza n'uyu munsi ukiri inyuma ya Rayon. Yego. Ni ibihe bihe utakwibagirwa byo muri Rayon yagushimishije? Wa mugabo we w'umunyamakuru. Yego. Nakinye muri Rayon Sport, ariko nabanje gukina mu Maramba y'ifusi 83, nazamukanye na 84 muri Ronderi. Yego. Yo ku Muhima. Ndazamukanye na muri Stili Amajiko kwa Kanamugire 85, ndazamuka 86 nyina muri Junior Kiyovu, nyina muri Junior ya Rayon Sport 88, 89 njya mu Nkotanyi. Yego. Ubwo rero ibindi byindi n'ubimbaze, hari ikindi uri kubaza? Ndi kukubaza nyine ibihe byagushimishije ufana Rayon. Ibintu byanshimishije naho twatsinze ikipe ya gisirikare yitwa Panteri, ariko bikarangira turi inkoni z'imifatangwe rwagafita dukubita. Warabatsibaguye. Ayewe. Dukubita gusa. Twarakubiswa wa. Yes Kamana, kangushimire cyane, ngushimire kandi ntuzave inyuma ya Rayon. Komeza uyibe inyuma, uyihe ibitekerezo, ubwunganizi mu bitekerezo. Nibyo sigaranye byonyine. Yego. Nta mafaranga nsigaranye wa mugabo we, ibitekerezo byo ndabifite. Yego. Ibibazo nkubaza uragira uti amafaranga yaranshiranye nsigaranye ibitekerezo mu ikipe ya Rayon Sport gusa, ariko bakavuga bati Kamananga ko avuga Rayon Sport akongeraho n'abagore, yavugishije ukuri akavuga ko ari mu bagore gusa. Kamana, abo bantu wababwira iki? Rero abatuye isi yose, abatuye muri Amerika, amafaranga narayatunze hafi toni y'amafaranga ni 2000, ni amafaranga wajya imyaka 140 udakora. Ariko wa mugabo we, ku bagore mfite abagore 3 n'ishuri 3600 n'abana 12. Ikintu ushaka kumbaza? Bakavuga ngo ni muri izo ncereke n'abo bana yashiriyemo, ariko wibeshyera Rayon Sport. Tubwire wenda nk'igihe wahaye amafaranga Rayon Sport ku buryo uvuga uti nanjye nakabaye nyishyuzamo make. Bwana munyamakuru, ntabwo nafashe amafaranga direct ngo nyayo Rayon Sport. Rayon Sport bavuze ngo inigi Nyanza iyobowe na Budara, none kwa kuno umukinyanya miliyoni cyangwa nyaka 500 nkamuha, nawe yagiye ashirira. Nawe yagiye ashirira. Yego. Wakwaka 500 miliyoni bahereza. Mfite ikibazo cy'inzu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubaka kanya kamara. Baharuna bande naho hose warishima gukabahereza. Ubaka kanya Kamananga ni umuntu ubayeho gute? Mbayeho mu buzima bubi. Bwana munyamakuru, mbaho muri apartment. Ya apartment ya getu urazamo amaguru akagaragarira hanze, ndarana n'imisire banyandarana na Marijose. Mu bijyanye no kurya, ubu maze icyumweru naryago mu mwanya urangura ibyo kurya. Kamana, maze icyumweru utarya kandi ufite akaji uri kunywa? Nta kaji ndi kunywa, ndi kunywa Primus. Uri kunywa Knowless? Knowless niyo. Ariko wa mugabo we, ibiganiro uri kumfatasha mu mwanya unyandakira icyo kurya. Kandi wa mugabo ari mu kanya wari unyemereye icupa ahubwo. Ndarikugurira ariko nawe unyakira ibyo kurya. Kamana, abenshi bajya bareba ibiganiro byawe akenshi hari igihe bavuga bati Kamana. Nese wa mugabo we, ibiganiro byanjye hari politiki ibamo, hari ikibazo kibamo? Nta ibamo, nta n'ikibazo. None se ikibazo ufite ni ikihe? Ni ukuvuga ngo ikibazo ngiye kukubaza, hari ababiri bakavuga bati yego kuko warakize, ati wabona ari depression cyangwa se ubundi mu buzima busanzwe, mu mitekerereze cyangwa se mu buryo ubayeho. Sobanurira abantu, hari igihe bavuga ati ikiganiro yakoze yagikoze ndari kunywa. Nese wa mugabo we, ubu ndi umusazi cyandi mayibobo cyandi ingegera. Ndashaka kuba ari byo usobanurira abantu. Abanyarwanda rero, abatuye muri Afurika, abatuye muri Amerika, si n'umusazi, si n'umusizi, si n'umusizi, si n'umusazi, ndi umunyamujyi mutabuneri, igihugu kigiye abatabuneri 20, dusigaye turi abatorere bare, turi ba mafia, nta muntu ujya utumenyera. Ngewe tuvugana ubu tuvugana wa munyamakuru we, nawe n'ibibazo, ibibazo mfite ntabwo wabikemura. Abo banyamujyi bane basigaye uri uwa mbere, uwa batatu nabaye? Hari Apollo, hari ngewe, hari Mishayi, undi navuze ndamuvumbye. Wigeze kuvuga uti Bebe yakinnye mu Mavubi, yakinnye no muri APR, n'umukinnyi ukomeye, nawe ni umwe mu bafashije. Yego. Bebe yakinnye mu Mavubi, no hanze y'igihugu. Yakina no hanze y'igihugu. Bebe twari kumeje ubundi muri stade namwe ati nsabira akazi. Nabwiye umuvandimwe twemera w'igihugu Excellency Kagame, mureka abo bakamarade biyemera ngo baza umupira cyangwa abo baruwi ngo baza umupira, ruwi nasubire mu gipolisi, kamarade nasubira aho yavuye, twabanyamupira twiyoborere ko turahari. Yego. Umupira wayoborwa nanjye Kabananga, na wayoborwa na office, wayoborwa na Bebe, wayoborwa na Karekezi, wayoborwa na Bebe, wayoborwa uriya mwana watsinze ibitego by'umutwe yitwa nde, Gatete Jimmy. Mureka abanyamupira bayoborwe, bayari bayobora Ferwafa. Se birarangiye. Hari ikintu mbaza? Ukunda ikipe ya Rayon Sport, ni equipe ubona gute? Uyibona mu ishusho rimeze gute umwaka utaha? Ni equipe iri kwirukana abakinnyi? Mbona ari ikipe izatwara igikombe, ikagera no kure muri Confederation, ariko simbona abantu b'inzaza bayirimo babeshya bagomba kuvamo, ntabwo ari abanyamupira. Ab'inzaza muvuga bavamo nabaye? Komite yose. Komite yose? Yego. Guhera kuri perezida Tadeo nta mujyo mupirasi yicuza amakaro. Gacinya cyakoza wenda we yagumamo gake, hari impamvu yagumamo. Prosper nawe yagumamo. Nanjye naba ndimo. Nawe waba urimo. Ariko Claude ni umusikito wo muri Alpha Plus ntabwo arimo. Yego. Ari umunyamupira pe, sinyamenya kubeshya. Noneho nuza uyu muvandimwe yitwa Ndera. Umuvandimwe w'inshuti ya Tadeyo arareko simuvumbye, ariko ubu tuvugana njyewe ngara munyamakuru, mu burenganzira bwanjye, mu bushobozi bwanjye, nta politike nyina, nirukanye komite yose ya Rayon Sport yariwe, ariko ngaruyemo Gacinya na Tadeyo, ngarura n'umugabo bita Chance Gacinya, ngarura umugabo w'amafarumasi yitwa nde, w'amafarumasi yitwa nde ja, uyu mwana w'amafarumasi ugira neza yitwa nde? Umwana w'amafarumasi ntabwo muzi? Ntawe nzi. Se ja ndamwibagiwe. Uwitwa Munyakazi Sadati ubona aje muri rero byagenda bite? Imana yo mu ijuru nahita niyahura. Munyakazi Sadati aje muri rero wakwiyahura? Yego. Kunda kuvuga ijambo kwiyahura kandi ni ijambo ritari ryiza, zashiduka wiyahuye, ariko sinabikwifuriza. Nta kibazo, ziyahure. None se kuki urabazwa niki? Mfite abana 12. Ubundi niyahuye byakubabaza. Abo bana bababara. Mfite abakobwa 3 bo mu Bwongereza, mfite abahungu 5 bo mu Rwanda. Ubu niyahuye byakubabaza? Byababaza abo bana kandi natwe nanjye byambabaza. Ufitiye igihugu akamaro. Nese niyahuye byakubabaza? Cyane. Ndashimira umunyamakuru twubaha Taifa w'umwezugoro. Nta kintu yakumarira. Yajyaga ambwira ngo ncuruza amababa y'indege. Yego. Kubera ko twasangiye agacupa cyangwa akaburusheti. Ariko Regis we, sha Regis ni indashyikirwa mana. Yamuje n'umuntu bita Saidi. Arambwira ati hari umuntu ugiye guhamagara muri Amerika araguha 500,000. Sha Saidi yarayamaye pe. Regis Muramira. Regis Muramira ni umugabo mwana. Imana yamuje uzamuha. Ubona ari Regis na Samu Karenzi ni abanyamakuru banini bagiranye ibibazo wa munyamakuru we. Samu Karenzi yari sugetera Bugesera. Ariko ibyo yavuga byose ntabwo yapinga Regis. Regis ni umugabo mwana. Ni umugabo pe. Yego. Ndamwemeye pe. Samira ni umukobwa mwiza, Imana izamuha umugisha. Ariko Shaboja Regis ni umugabo mwana. Kamana reka ngushimire. Ngushimire kandi nkomeze nkubwire niwe na Rayon Sport bifurize gutera imbere muzanatware shampiyona. Mubona bishoboka gutwara shampiyona APR ikiri hari? Biragoye. Uko waje shitani w'umupira w'amaguru witwa Etovis Mupenzi. Eto mwita shitani gute? Ni impamvu mwita shitani ntago ari shitani runaka. Ni umunyamupira. Ategura mu kibuga ategura no hanze. Yarambwiye ati Kamananga iki gikombe ntabwo uzagitwara. Ngira ngo ni buraka. None koko ubonye koko ntacyo batwaye. Izi ngibi acyo dutwaye. Yego Kamana reka gushimire wakoze cyane. Abantu bakora subscribe kuri channel yawe yitwa Kabananga Isaac narababwiye. Kandi ko wagiye uvunguriraho muri iyo miliyari yawe banibuke ko bayibyaje umusaruro nyaboneka. Ariko nayo nabibotse abanyaburayi umunyamakuru nta muntu agiriye nabi. Narwaniye igihugu nagira abahanzi bose ba Senderi ba Tom Cruise ba Bruce Melody mbagurira ibyo kurya kawoshe. Nta muntu agiriye nabi. Sindi igisambo sindi umusazi. Kuki nge batanyibuka? Kuki batakwibuka? Yego. Yego, bakunzi ba DP TV Rwanda rero nge nitwa Tripoti cyangwa unyite Titi Yote Mutoto. Iki kiganiro twakibanyemo kandi na Soti wo kuri DC TV Rwanda. Abo bose nibo twakoranye ikiganiro ndetse na Kamananga mukunda abantu benshi. Ntago nitwa Kamananga banyita Captain Isaac. Captain Isaac. Ariko uzwi ku izina rya Kamananga. Kapiteni w'abasinzi ariko. Oya ntukaba umusinzi ntukitwe kapiteni w'abasinzi. Reka tubashimire dusubire ubutaha.